Kamera yapfuye saa munani z'ijoro barampamagaye giye kumureba nsanga yarangiye maso yagiye rufuze rwaje ndavuga nimbi usaba papa we nta kindi kintu akora usibye guhitatse imodoka tumenye kwa muganga itamuterura yari kumwe n'umwana wa mukuru wanjye Salim akindi kintu nakoze we yaramufashe aramuterura yari kumera kariya ko hirya amushyira ku bibero ndamubwira ni mwihangane na bene nyina bose bari bara umureye igitangaza imana ko papa wese aramubwira murabizi ko abagabo mwisinzira icyo nakoze nahamagaye imana yombi imana ngo ma umpoze isoko ndagukorera kuva ku wa mbere kuva mu gitondo kugira nimugoroba sininjira mu kazi urabizi abakiriya baramumagara marafite telefone ntawe nyita uyu mwana wanjye nazo nasenze iminota icumi ahita yegukarandira umunsi wa kabiri ugira icyumweru ava saa kumi z'ijo mbwira imana ngo ma uyu mwana ni satani mwinshi cyangwa ariwe ushatse kumutwara niba ari satani mutwaye mungarurire ariko niba wari wowe umushaka mujyanye mbona imana yacu irushije imbaraga satani kuva batangira yigeze yiga yagiye kwiga asigaye ukwezi kumwe ejo bundi agiye gukora ikizamini agira amanota 80 Kuri
Ariko ijambo yavuze ni iduka, ibyo yavuze
Kenyatta. Oya, jete Yesu wakuya kasuka. Kabindi kose ni mursa, mukiyami takusita wa ula misika. Kariko Yesu manesha shenu, katu wali amba wala yusuye. Jete mambu makuwa ya chukimi, nishimo kukuru.
Thank you.
imbaraga shimbere inyamaboko imbaraga izagizi bavanye imuka imbere imishitsi imbere y'ibigeragezo uzajya mubize buruka izagizi bavanye imbere
ni mukomere ni hori barangaje imbere ni inyama bakora nako haleluya thank you.
Ibu, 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 ibu,
Amahoro.